Ngabwe wowe ni ikiremba, ni uko kiba kimeze. Ariko umenye ko kuba umuntu yitwa ikiremba, iryo jambo sinzi ukuntu murihuza nuko ngo iyo umuntu atahehese, iyo umuntu atagiye muri abo bakobwa hirya Wowe no hino, wowe wowe ni oya, ikiremba. Uyu mukobwa yaramaze kumbaza ngo se ngo umuntu ngo utarigeze ngo uryamana ngo ari umuhungu ngo n'abakobwa, cyangwa umukobwa utararyamanye n'umuhungu ngo yitwa gute? Musobanurira ko umuhungu yitwa imanzi, umukobwa akitwa isugi. Ariko muri ibyo byose ushobora kwitwa gutyo, ariko umubiri wawe hari kimwe ugeze kugutegeka muri ibyo, ukumva ugize ubwo bushake bwo kuzahura kuzakora ibyo bintu mu gihe uzaba ugize ute ubikwiriye, warashatse umugabo. Ariko se niba katarigeze keguka mu buzima bwawe, ni keguka uzi ko katigeze keguka? Okay, wamumbwiriye. Hera. Oya. Uyu nawe arabizi, reka nawe Oya. akubwire. Niba uzi ko katarigeze, man, ibintu biri serious, man. Okay, nanjye ndetseriye, man, ni ibintu byumvikana, reka. Niba uzi ko katigeze keguka. Buri wese nawe avuge yo twumve. Hari ikintu nimajije. Ehe. Gute umuntu ikintu atemeye kimukubise mu kanwa ke? Bro, urakara ko njye ntabwo Kubera kegu iki? Aha. Wowe ugenda ukagihagarara. Bro, wowe urahakana ko utigeze ibyo bimbwira. Man, njye ntabwo nigeze nemera ko ndi ikiremba, Niba man. nyir'ubwite atacyemera, gute wowe uvuga ati? Mwese reka mbanze ngubaze ku ruhande rwawe. Umukobwa ari isugi, sibyo? Iyo uri isugi ntabwo kugaragara, ntabwo ushobora kuguma ukaba isugi, wazajya n'ushaka umugabo bikagukorera. Nta sugi y'ikiremba ibaho. Ndashaka ibyo bintu bibihuza. Ndabonaho. Nta sugi y'ikiremba ibaho. Nta niyo Ase kwa muganga nubwo ndabona. akantu tukigeho. Ubundi isugi abahungu ari uw'ikiremba. Uri Ese umuhungu umukobwa we nikazigere yarabujije kego ibintu? kaba bwako kantu isugi y'ikiremba ibaho. Umukobwa we bigenda bite nyine iyo wenda bavuga ko atiruka mu basore, atateretwa, atagira ubushake, we aba ari iki? Yamuza mumbajije, ndumva nawe Nk'umukobwa. Nta mukobwa nzi w'ikiremba ubaho. Ahubwo uzi umukobwa w'ikiremba, ndabazi. Reka ngusobanurire ukuntu abakobwa b'ikiremba bameze, man. Mwibisika, bro, njyewe abakobwa b'ikiremba ndabazi kuri abateye. Umukobwa w'ikiremba ni wa wundi arenda yipfira, yumva unamukoze uri umuhungu mwajya no kuririmba. Ndakeka ariko abakobwa wa wundi bumva atagiranye ubushake bwo guhura n'umuntu. Ubwo nicyo gisobanuro cyo kuvuga ngo ni ikiremba. Sibyo se? Nimba ari ibyo ngibyo. Eh? Mbanze mubwire. Ndumva ari Icyo kibazo ubajije. Ahubwo baze kutubwira muri comment. Wane, Umukobwa mutubwire, w'ikiremba, mutubwire. umukobwa w'ikiremba bameze ati. Ah, no, bisobanure neza, bisobanure neza. Buretse nkwereke. Umukobwa utajya wiruka mu basore, utajya uteretwa cyangwa ngo agire ubwo bushake bwo gutereta nawe ubwe, kuko hari abakobwa babyikorera nyine, ariko bariya bo hirya, we yitwa iki? Yitwa ikiremba cyangwa Ngo yitwa bitubwire. isugi iri aho ngaho gusa nyine? Oya. Mpaka Ahubwo n'umunyamabyo ni sawa. Umukobwa ko tuzi ko abahungu haba abahungu b'ibiremba, umukobwa w'ikiremba amera ati. Amera ati. Ese babyita ikiremba? None se cyangwa reka mbanze nkubaze. Ubaye ikiremba uri umukobwa bakabikora, byakwanga nyine kurya. Ah, byakwanga gukunda, ntabwo nyine. Ntabwo byakunda cyangwa byakunda? Mu magambo y'Ikinyarwanda cyeruye, uramutse winjiye muri kiriya cyumba, hari urugi rwagutangira. Aka kantu, umva, ako kantu baze kugira Urabizi. ako kantu baze Ako kantu kukatubwiraho. muze kukatusobanurira. Mutubwire muri Mobile. comment. Njye ndi kongera mbabaze, mutubwire muri comment ati umukobwa w'ikiremba amera ati. Amera ati. Nyamara topic iri sawa, mwana. None se sibyo? Mudusobanurire, bro. Umukobwa w'ikiremba amera ati. Guys. Wari harya, bebe, wowe watubwira ngo umukobwa w'ikiremba muzi? Nakuze nawe uzi. Nawe. Ariko uwo muhungu uramuzi? Ariko umuhungu uramuzi? Umuhungu nawe nawe. Ikiremba cy'umuhungu ntacyo uzi, nta nubwo ujya byumva. Ariko uzi ko Ahubwo se bibaho. reka mbaze nkubaze. Gusa numva Reka mbaze yuko nkubaze. bamuzi, Reka mbaze ariko nkubaze. sindazi. Reka mbaze nkubaze undi reka mbaze uri umukobwa, ikiremba cy'umuhungu wumva ko ari mwinshi, ni wa muntu wumva aba ameze ati. Ikiremba cy'umuhungu. Umbwize ukuri. Ikiremba numva ukuntu yaba afite igitsina kimwe se gifite. Afite oya. Nta gitsina yaba afite. Nta gitsina yaba afite. Umukobwa Umuhungu. Nta gitsina aba afite. Bivuge neza, bivuge neza, ugira uti nta kabanda yabihari. Ibiremba murumva ngo nta kabanda mugira. Aya nabyo nakunze byumva umukobwa we, umukobwa, oya, umuhungu ngo nta gitsina aba afite, nese yaba yarishi? Nawe akamanza mubaze, kamubaze yaba yarishi? Ubwo ni ukuvuga ngo yaba nyara nk'abagore. Oya, nawe utangiye kuzana ibintu bya comedy. Oya, turi Bizana ibintu bya comedy, man, turi serious. Ariko buriya ngo hari ukuntu bijya bigenda, buriya Imana hari ukuntu nyine yabigenje agasigaza nk'akantu kangana gutya. Umva, dukeneye comment zanyu, ubundi tuzaba nka part 2. Mutubwire. Tuzabaha part 2. Mutubwire Turokore. Ukuri. No part ya kabiri tuzabaha, tuzaba part ya kabiri twumva. Umusore ubundi w'ikiremba w'amezi twamuganye twumva ngo nakugaguruka tubyumva muri karite nyinshi. Ese nigahaguruka, ese nigahaguruka, ese nakwagira, ese nagite nyine. Naho umukobwa we w'ikiremba ubwo tuvuga ko haba hafunze ku buryo bamaze winjiye muri uwo muryango bitakunda. Ako se byashoboka bro, nako ibyo byashoboka. Mama tubwire muri comment.